Reka ngusuhuze cyane kandi nkwifurize amahoro y'Imana. Mbese waba ujya urwara igifu cyangwa se waba ufite umuntu wawe urwara igifu cyazahaje, nkwibutse ko igifu kigira amoko menshi y'uburwayi. Hari kiba kirimo udusebe, hari kiba gifite amagaze menshi, amaside menshi, hari kiba kigenda gakeya, hari mbese igifu kigira amoko menshi cyane y'uburwayi. Ariko umuti ngiye gukubwira muri aka kanya ni umuti ushobora kugufasha kuri ayo moko atandukanye y'ubwo burwayi, byibura ku kigero cya 99% ku buryo ushobora rwose kumva ko igifu cyawe cyabaye umugani, utakirwara igifu, ndetse ubasha no kurya ibintu bitandukanye utabashaga kurya. Urankurikirana rero muri iyi nkuru mpaka irangiye kugira ngo tubane nyine muri ikiganiro, kugira ngo wumvemo uburyo bukomeye kandi bwinshi ushobora gukira igifu. Muri Natural Life Medicine uraza no kubonaho nimero zacu kuri YouTube channel yacu, yaba hose urayibona, hanyuma ube wadusobanuza ibindi ku bigendanye n'iyi nkuru. Igifu, mu gihe waba urwara igifu cyarakuzahaje, gerageza icyambere ushake ibihaza cyangwa se shaka ibishayote. Kamvuga ibishayote, igishayote sinzi niba ukizi, uragishaka ndetse kimwe kirahagije ku munsi. Iyo ugerageza ukate igishayote, hanyuma ugikatire mu mazi, ukate duto cyane nk'aho turapa, dukatire mu mazi, hanyuma birarane ikirahure cy'amazi. Ufate ikirahure cy'amazi yarayemo igishayote mu gitondo ukinywe, hanyuma na nimugoroba ukinywe. Bityo uzafata nanone ibishishwa by'amagi. Ibishishwa by'amagi uzabitunganya. Muri iyi nkuru urabona uko ngenda mbitunganya ku ivuriro Natural Life Medicine, ukabikuramo ifu nziza itunganije ku buryo bwa nyabwo, hanyuma ukagenda rero uyikoresha muri ubwo buryo, ukagenda ukoresha iyo fu wivura icyo gifu cyawe. Iyo fu uyikoresha gute? Birahagije gufata agace k'akayiko ukagashyira mu gitasi y'igikoma, by'umwihariko byaba byiza kibaye igikoma cy'uburo, hanyuma cyangwa se ugashyira mu isosi, hanyuma ukanywa. Itasi y'igikoma irimo igikoma cy'uburo, ushobora ufata agace k'akayiko kayafu, hanyuma ugashyiramo utuyiko tubiri tw'ubuki, hanyuma ugakoroga, ubundi ugafata icyo kimera nako uwo muti, hanyuma bikakuvura neza cyane. Uwo ni umuti w'igifu nkubwiye. Cyangwa se ubundi buryo wakoresha, ushobora none gufata igisura, hanyuma agace k'akayiko k'igisura, agace k'akayiko k'ifu y'ibishishwa by'amagi, hanyuma ugashyira mu mazi ashyushye, ugakoroga. Wamara gukoroga ugashyiramo n'akunyu k'igikukuri gakeya, nabwo ukanywa. Ubwo ni uburyo bunyuranye nkubwiye ushobora gukoresha wivura igifu. Ariko mu gihe igifu cyawe cyaba kigira amagaze menshi, icyo gihe ugomba gufata ikibuto cya avoka, agace k'akayiko, ukavanga n'ifu y'ibishishwa by'amagi, ugashyira mu gikoma, ugashyiramo n'ubuki, ukanywa. Igifu cyawe kikaba gikize burundu. Uzabikora mu gihe cy'ibyumweru 2, ufata udutasi 2 tw'igikoma ku munsi, mu gitondo na nijoro, hanyuma na nimugoroba, byibura hagati ya saa 11 na saa 12, hanyuma
ukaba ukize igifu cyawe neza. Ndakwifuriza rero amahoro y'Imana, ukomeze kugubwa neza, ukomeze kugira ibihe byiza. Nukenera kugira ibindi usobanuza kuri iyi nkuru, reba kuri description y'iyi YouTube channel yacu, haba hariho nimero za Natural Life Medicine, wabasha kuduhamagara cyangwa ukatwandikira kuri WhatsApp, hanyuma tukagusobanurira, tukaguhereza ibindi bisobanuro byimbitse bindi birenze aho ngaho. Ndakwifuriza rero amahoro y'Imana, ntukabure amata mu rugo rwawe, ndetse n'abo kuyanywa, ntukabure abana kandi ntukabure ibigega. Imana y'u Rwanda ikomeze kubana nawe, uwari umuti w'igifu nkubwiye.